Yitwa Yavugiye Dominico, afite imyaka 43. Muri Bo, ni rusange. umuntu yarasanzwe akora irondo ry'umwuga no mu mudugudu wa Muhuta. Ejo rero ngo yaririwe mu bukwe, nyuma rero yo kuva mu bukwe avamo yanyweye inzoga nyine asa naho yayihaze, hanyuma aratageze mu rugo ashyiramo imyenda y'irondo ajya ku irondo asanga bagenzi be, ariko abanyerondo bari kumwe na mutekano babonye ukuntu ameze avuga bati ntabwo uyu muntu twakorana nawe irondo, reka tumuhe uruhushya atahe ajye kuryama aruhuke, irondo azarikomeze ejo. Ubwo rero umuntu arataha, ariko mu gitondo nibwo umudamu we yagaragaje ko yaherutse umuntu ajya ku irondo ariko ko atamubonye agaruka. Ubwo rero abantu bashakishije ariko bagenzi bavuga ko bo ku mugoroba nyine bamubwiye ngo natahe ko batakomezanyije nawe. Umuntu rero baje kumusanga umugezi yapfuye, duhamagara ribu na polisi hanzurwa ko nyine ubwo umurambo ugomba kujyanwa ku bitaro bya Gihundwe kugira ngo ukorerwe autopsy. Oya, nta burwayi yari afite ntabwo. Abazinywa bakanywa gakeya ku buryo babasha kwikontrola, ariko nanone umuntu akirinda kuba yanyura nyine ahantu abona hashobora gushyira ubuzima bwe mu kaga, ariko tunahumuriza umuryango nyine wabuze umuntu wabo. Inkweto nyine ndazibonye ariko umuntu naramubuze kugeza na n'ubu nta muntu ndabona, sindabona n'umurambo. Ubu ngubu nyine ni ukumeze, ni ukwirirwa nshakisha. Uyu ni Uwimana Robertine utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi, mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wano rukomeje gutabaza nyuma y'aho umugabo witwa Nzabonima Sostene aburiwe irengero, nk'uko asobanura uko byagenze kugira agashobore kuba yaburirwa irengero. Yacuruzaga ikigage ahantu mu gasantere, afite n'ibiryabareze, ariko ibiryabareze ntabwo byari ibyiwe, byari iby'umugabo bita Manuel. Ubwo inzego zishinzwe umutekano ziraza ziramukomangira ari saa kumi, ziramubwira ngo fata ibyo biryabarezi ubiterure ubyambutse ku modoka aho bari bayisize. Abiterurana n'abandi batatu, barabiterura barabijyana, bamaze kubijyana abo ngabo baragaruka, umugabo sinamubona kugeza na n'ubu. Amwe mu makuru namenye numvise ngo ni abapolisi babiri n'abasirikare batatu, ngo n'inkeragutabara utamenye umubare wazo. Akomeza asobanura iby'iki kibazo cye ndetse akagaragaza ko inzego zitandukanye zikizi, ndetse akavuga ko aba yaranapfuye n'umurambo we wakagombye kuba waboneka. Umwe mu bo bari bajyanye bikoreranye ibiryabarezi yarambwiye ngo yumvise ikintu cyitura mu mazi. Dushakisha mu mazi umuntu turamubura, kugeza na n'ubu nta makuru ndabona. N'ejo bundi hari abantu bampamagaye hariya kuri Yanza kuri Skoro, bambwira ngo hari imirambo itatu ibonetse, ngo ninze ndebe ko hari mu wanjye, ngiye nsanga ntawe urimo. Njyewe nagiye kuri ribu, ribu irambwira ati ntawe twigeze dutwara kuko nta cyaha yari afite gituma dutwara umuntu, icyo twashakaga ni ibiryabarezi. Ubwo rero irambwira ngo iri kumfasha kumushakisha, inyaka amafoto yiwe n'irangamuntu na nomero ze za telefone. Kuri ubu amaherezo urabona arayeho, urasaba iki? Njyewe ikintu nasaba ni uko nimba nafunze babimbwira bakambwira ati umuntu wawe arafunze, cyangwa se nimba yaranapfuye babizi bakabimbwira nkiyakira nkabasha guhahira abana yansigiye. Ariko n'ejo bundi baraje abapolisi babiri basanga simpari, babaza mushiki wiwe, mushiki arababwira ati n'ubu ntituramubona, baravuga ngo nabo baracyamushakisha. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni tugeze tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Gisozi ariwe Musa Songwe Providence, maze adusubiza mu magambo yagira ati: ayo makuru avuga yuko yatwawe n'inzego z'umutekano, ayo yo navuga ngo nta shingiro afite, kuko icyo gihe baza mu kazi ko kureba bahungabanya umutekano, hari abo bahasanze bari mu gicuku, bari abakinaga mpuza mu biryabarezi, ari abarwanaga mu tubari mu bantu bagiye umuntu ntawe ari urimo. Abo bafashe icyo gihe barahari, ariko ntavuga ko bari kumwe. Rero twaramubwiye ngo nakomeze dufatanye n'ubuyobozi gushakisha amakuru, dufatanyije n'abaturage ndetse nawe n'uwo mama ubwe nawe adufasha kuduha amakuru y'aho yakeka yaba ari, ariko kuba yaratwawe n'inzego z'umutekano ntabwo icyo gihe byarimo, kuko abari bafashwe bafite lisite yabo ntawe ugaragaramo, abandi ntabajyanye ntawe uvuga ko bajyanye. Turakomeza kumufasha nyine nk'uko twafasha n'undi muturage wese gushakisha amakuru y'aho yaba aherereye, ariko ibyo kuvuga ko yajyanywe n'inzego z'umutekano ntabwo ari byo. Ntabwo nkubwiye ko bamusaba ari iwe, ni ukuvuga ngo uhari muri ako gace icyo gihe, ayo masaha abari bari mu byaha nabo ngo barwanye bagahuma kabari bafatamo abarwanaga n'abatezaga umutekano mushyane, ariko mu bo bafashe uwo ntawe urimo, nta n'uwari umuzi ngo bavuga ngo bari bagambiriye gufata uwo nguwo.
kuri ubu mu bajyanye n'uyu mugabo nzabona impamvu giye bafatwaga n'inzego z'umutekano bo bakaba baragarutse ndetse n'inkweto yari yambaye zikaba zarabonetse inzego z'ubuyobozi zikaba zikomeje kuvuga ko iperereza rigikomeje kugira ngo hashakishwe aho yaba yaragiye Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi Kunja kunja cyangwa se coupe na amazina yahawe inzoga yadutse muri uyu murenge wa Gahunga wa karere ka Burera ndetse no mu nkengero zaho abatuye muri aka gace rero bakaba bavuga ko iyo nzoga irimo guteza ibibazo birimo n'ubusinzi bikabangamira umutekano w'abaturage dore ko ngigura make aho icupa rigura amafaranga 300 bigatuma bamwe mu baturage ba mikoro make bayiyoboka ku bwinshi iyo kunja kunja nubwo ibasindisha kuri urwo rugero nuko igura make icyo gituma bayinywa ku bwinshi ugasanga nyine yabateye guhaga impamvu bayise kunja kunja nkurikije uko nabyumvise nuko bayinywa ari nkeya igahita basindisha ku kanya umuntu anywa agacupa kamwe cyangwa tubiri akaba yarangiye kunja kunja si kandi nzoga nyine igura makeya rwo kunja kunja yo ni ibintu by'ibikorano oya nabasaza bose nabagore ubwo rugusanga abagore baba bari kumara kuzinywa bamara kuzinywa ugasanga bari kurwana abagabo babo ikanya buri kanya ikubize zakunje kunje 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 kuno nyizi n'izo bigura makeya kandi imeze nk'umutuba none abayinywa n'ubwo baba ari abantu bafite amafaranga makeya bigura 300 rwagore kugura 400 uretse gukurura ubusinzi bigateza umutekano muke aba baturage baranavuga ko kubera kutizera ubuziranenge bwayo ngiyo nzoga yiswe kunja kunja ngo umugabo wayinyoye adashobora gutera akabariro kubera ko iba yamukunja kunje oya niyo anayinywa uri umusore ufite n'imbaraga no kurongora nturongora bitewe ko iba yagukunja kunje mbese impamvu bahise coupe nuko bavuze ngo kunja ngo ni kunja kunja nuko bavuze ngo wayinyoye ntabonewe n'umugore twaganiriye kandi na bamwe mu baturage twasanze binywera iyo nzoga yiswe kunja kunja aho byagaragaraga ko bari bahembutse ku kamanyinya maze nabo ubwabo biyemerera ko bapfa kwinywera iyo nzoga kubera ko ari yegura make ariko nabo ugasanga bashidikanya ku buziranenge bwayo none si ko nanje ariko namufishije turi ku nkongo ni kunja kunja iyi ni ya makeya dore nk'ubu ni y'abakene aka gacupa ni 300 dore biriya ni bya 700 byanga naje kubiyakorera ariko iyo nyonyoye tubiri ubwo nshara magakoni nkumva nemereye neza ni makeyo agiye ni yaba ni yaba ati ni yaba kene abari ni yibaye ni mucicuru abari mucicuru cambere nkubise matatu da ubwo nahita mpinduka gisoro ngo nyine ngo irakunja kunjagano nanje niko byumvaga ariko njewe nta byaye byamba akagoyoga kawa gatera gapete yo kurya mbezi wakanywe ibyo kurya nta byakunanira bitewe no gushidikanya ku buziranenge bw'iyo nzoga yiswe kunja kunja ikurura ubusinzi bwateza umutekano muke aba baturage barasaba ubuyobozi gukora ubugenzuzi bukomeye ku nganda zikora inzoga ndetse n'abandi baturage basanzwe bakora inzoga zitandukanye kugira ngo inzoga zitujuje ubuziranenge zibe zacibwa zidakomeza kwangiza ubuzima bw'abaturage turasaba leta kugira ngo rero ibegere ibahe yenda nk'ikimenyetso cyangwa se ubuzima gatozi ubuziranenge ubuziranenge ijiraza ipfundikiwe yizewe bayize abaturage bayizeye leta niyo yashyiramo ingufu zo kugira ngo ibyo bintu babice birangire ntawe tuzi iyo bazengera tubona bari kuzizana bakazizana gusa sinzi iyo babikoreraga tubonaga bari kunywa gusa icyo twasaba leta ikibazo gikomeye ni uko babaha izujuje ubuziranenge muri biriya byo gupima zagera nyuma izo bohereza mu giturage nizo ziba zivangavanzemo izo ngizo nyine z'ubundi bwoko baba batuye n'amadeshe yazo kuri iki kibazo umuyobozi wungirije w'akarere ka Burera ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Nshimiyimana Jean Baptiste yavuze ko byihuse ubuyobozi bugiye gukurikirana iki kibazo bwohereza itsinda ribishinzwe hanyuma ribigenzure neza kugira ngo iyo nzoga idakomeza kwangiza ubuzima bw'abaturage turaza gukurikirana vuba byihuse ifite timu ya imitse ibishinzwe ikurikirana ishuzi nk'izo cyangwa se ibibazo nk'ibyo ngibyo yashinzwe ubucuruzi n'ishoramari ndetse n'inzego zidukorana hari team cyangwa se komite ishinzwe gukurikirana izo kese n'ubugenzuzi turagikora vuba kuko twashyira twohereza team tukamenya amakuru neza yariyo cyane cyane ko n'ubundi bijyana n'ubuziranenge no kureba ko byemewe ntabwo nahita bimenya neza tudafite amakuru y'ibanze ya komite ibishinzwe turabaza komite ku buryo twari ibyo ari byo n'ibitemewe kuko twayihagarika ntabwo twakwemera ko abaturage bacu bagahunga ariko muri inzoga zigera no hirya no hino mu gihugu byakwangiza ubuzima bw'abaturage bw'abanyarwanda
Uretse inzoga yiswe kunja kunja yadutse muri umurenge wa Gahunga wa karere ka Burera no mu nkengero zaho. Ikibazo cy'ibiyobyabwenge birimo na kanyanga ituruka mu gihugu cya Uganda bikunze kumvikana muri aka karere ka Burera. Byumvikana rero ko inzego z'ubuyobozi zikwiye gukomeza gushyira imbaraga mu guhangana n'iki kibazo cy'ibiyobyabwenge ndetse n'izindi nzoga zitujuje ubuziranenge. Gaston Nirembere.